Amakuru y'urupfu rw'abahinyura Ale w'imyaka 23 y'amavuko warusanzwe akora akazi ko kurara irondo mu murenge wa Gisozi rwamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 6/2/2021 aho bikekwa ko ngo yaba yishwe na mugenzi we witwa Twizera Imana Siriyake w'imyaka 23. Ubwo twageraga muri uyu mudugudu bamwe mu baturage baganire natwe bashimangiye ko bapfuye amafaranga ibiceri 300 ngo bari bahawe n'abaturage bari bafashwe barengeje amasaha yo gutaha ubundi bakabaha 300 mu rwego rwo kugura inzira ari nayo yabaye intandaro yo gukubita inkoni mu mutwe nyakwigendera akajyanwa mu bitaro bya Kibagabaga mu masaha y'urukerera akaza kuva kuri isi ya Rurema ngo bahuye n'abakongomani ngo babaka amafaranga ngo babiri barangije barayapfa ngo ibiceri 300 niko ngo kurwana umwe ava mu mwuka arapfa nibyo bapfuye kuko barwanye ubwabo ari babiri wa muturage wabaye ibyo bicari yigendeye mu masaha ya saa 7 saa 8 z'ijoro cyakorwa nuko bamwakora ubuvugizi bakajya bakora akazi neza nibahure n'umuntu nka gucyo ngo bamwaka amafaranga bamushyikirize ubuyobozi bakuriye hejuru saa 8 uri kumva nabyutse numva abantu bari kuvuza basakusa arahepfo ndavuga ngo reka njye hari hano nje kureba situation zaho aba bantu barara babyina kandi bataraturekwa amakuru y'urupfu nayumvishe mu gitondo mvishe induru batera induru abakobwa bari bahari batera induru umugabo ajyamye hasi umunyerondo hari bagenzi be bamukubise yakomeretse cyane Je ntabwo namenye none ko gusa nasanze ajyamye hasi barameze nabi mbwira amujyane kwa muganga ko ameze nabi tu nta kindi namenye byarangiye bamuteruye abanyerondo baramujyana abaturage bavuga ko kuva abanyerondo ngo bari basanzwe bavugwaho urugomo none ngo bakaba bageze aho bicana ubwabo ngo abaturage nabo kuri ubu bafite impungenge z'umutekano wabo ngo kuko aribo bari bukurikizweho nibaze nimba batangiye gusubiranamo bakorana akazi kandi uriya mugenzi wanjye avuze ko nawe bamwirukankanye akarinda no gukomereka ubu twirirwa bahita batangira bakatangira kutwica ngo batagize igikorwa bari kwicana bahorana baziranye natwe abaturage batujyamo ugasanga natwe baratwishe ubwo urumva ko hari inzara bafite kuko nimba umuntu arico ni ku biceri 300 ni inzara bafite ubwo ni ukubaha disipurine cyangwa se bakabongera n'amafaranga nimba ari bashonje nabo bakabivuga Charlotte umukuru w'umudugudu w'umurava ari naho ibi byabereye ashimangira iby'urupfu rwa nyakwigendera nitwa Kamufozi Charlotte umukuru w'umudugudu w'umurava kagari ka Ruhango nibyo koko nk'uko mwabyumvise umunyerondo wacu yitabye Imana yishwe na mugenzi we ariko kugeza ubu ngubu uwakoze icyo cyaha yatawe muri yombi ari kuri polisi hanyuma RIB yatangiye iperereza ubwo ibiri ntago turamenya icyo bapfuye natwe dutegereje yuko baduha amakuru cyane ko n'uwo munyamahanga watanze ayo mafaranga tutamuzi ntabwo rero ibyo abaturage bavuga ntabwo jye nabihagararaho kuko ntabwo nzi uko byagenze niyo mpamvu twari turi hano RIB yari yaje gukora iperereza buriya icyavamo abanyerondo babanye neza n'abaturage bacu abanyerondo bacu nta kibazo bafite nta kibazo kindi kidasanzwe kuko bakoraga umurimo wabo neza n'ubwa mbere bibayeho ikibazo cy'urugomo rukorwa n'abanyerondo ntabwo kivuzwe muri uyu murenge wa Gisozi gusa kuko no mu murenge wa Gatsata baherutse gukubita umuturage bakamugira intere bagasiga banamwibye telefone aho abaturage bo bari batangaje amagambo akurikira ibi rero abanyerondo bakora kandi tubishyura buri kwezi ubu tujye kugumuka ntabwo tujye kuno kubishyura kuko bagenda baduhemukira bica abantu nk'ibingibi akabozo birababaje cyane leta igomba gushaka izindi ngamba z'aba bantu ibintu bigiye gutabara saa 10 niba ukaza kwishyuza amafaranga urumva ari ibintu saa mu gitondo baje habona abanyerondo ntabwo bize n'abantu bapfa gutoragura babaye ababoye n'iki byose ibyo bintu bishiremo ni imbobo kabisa ni imbobo yewe nkaba nifuzaga ku cyifuzo cyanjye nk'umuturage utuye muri uyu mudugudu ko bari abanyerondo bose babakuraho kuko ni abajura ni n'abagome ni abicanyi gusa bica abantu ntabwo nta mutekano baturindira ahubwo ni abo kwica abantu
kandi bakagenda baniba nkubwo bamutwaye smart telefone bayitwaye mu ruhe rwego ubwo twakubukaga habere kino kibazo urwego rw'ubugenza cyaha bwari bugikomeje igikorwa cy'iperereza mu gihe ukekwaho kwivugana umunyerondo mugenzi we we yaracumbikiwe kuri station ya police ya Gisozi BTM TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugacukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane niba ufite n'ibibazo byo gutera kabariro kandi gere Ijabo Life Center baguye amani uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake Ijabo Life Center bakorera I Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohewe uri wese kuhagera wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 Ni mu santere izwi nka Gatare ni mu kagari ka Maranyundo ni mu murenge wa Nyamatani mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda abaturage bagenda abatuye ndetse n'abakorera muri aka gasantere bigaragara ko gatangiye gutera imbere baragaragaza ikibazo cy'imbogamizi kitaboroheye n'icyo umuriro w'amashanyarazi bavuga ko bategereje imyaka yose babayeho none ngo ibintu bimaze kubarenga aba baganira na BTN TV bagarukaga kuri ibibazo bati ahangaho amaze no kugera amazi ariko ikibazo cy'umuriro twarategereje bimeze nka kwa kundi ngo gatinze kazaza n'amenyo ya ruguru wibaza igihe azazira nyamara ubuyobozi bukomeje kuvuga ko ibikorwa remezo bigomba kwegerezwa abaturage noneho mu murenge wa Nyamatana aka gasantere bavuga ko nyine ngo katagira umuriro w'amashanyarazi nkuko babigarukaho muri ubu buryo ni ukuvuga ngo ahantu umuriro twagukeneye igihe kirekire ku buryo twigeze no gukora list ishaka kuvuga ngo naka kantu mu kagari ka Maranyundo muyange yose iracana mayange yose iracana ariko aka kantu kuzamuka muri mukoma umudugudu wa mukoma ukagera mu mudugudu wa Gisozi hano haruguru ngaho abana bahagaze usikaga twiyereye mu icura burindi Aisa hano urabona nta gusudira guhari urabona nta sari hari ni ibintu byinshi waje gukemura ajya ashaka nko kogoshesha umwana akabura ahantu amwe gogoshesha kubera nta muriro ibikoresho bikenera umuriro ni byinshi cyane nk'amasaro de coiffure nta wagira iyo saro nta muriro uhari n'abana bakajya biga neza ninjoro ikibazo cy'umuriro cyo kirahari kuko nk'iyo dukeneye kwiyogoshesha tujinya mata cyangwa imayange Turifuza umuro kugira ngo dutere imbere urabona kuja nko gusudiza nk'inzugi cyangwa imireko bisaba kuja kumanza umuntu yaje kuzana intuza Uretse iki kibazo kandi no kuvuga ko uyu muriro wabagirira kamaro bitewe n'uko ngushaka kubaka gusidirisha cyangwa se kogosha icyo wakora cyose gikenera amashanyarazi ngo ibi ntabwo wapfa kubibona Abanyeshuri bo noneho cyane cyane bari mu biruhuko cyangwa se abiga bataha bavuga ko ibi ari imwe mu mbarutso zituma batsindwa kuko ngo nta kwiga watahukabura umuriro ngo ube wakora etide cyangwa se ngo basubiramo amasomo nk'uko naba babigarukaho nako ahantu hose adukikije nta hose hari umuriro twe turi n'abanyeshuri gutaha ahantu nk'ahangaha nta masaha yo kwiga naye nimugoroba amasaha meza iyo umunyeshuri afata abari nimugoroba ariko ya masaha umuntu ari kwiga nta muriro ahantu urabona ko hari ni santere ikomeye dukikijwe n'ikibuga cy'indege dukeneye umuriro amazi arahari ariko umuriro ni ikibazo ibi byatumye ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'umurenge wa Nyamata maze bwana Mushenyi Innocent umunyamabanga ushinzwe ikorwa uyu murenge adutangariza ko bitarenze umwaka utaha wa 2022 mu ntangiriro zawo ngo aya mashanyarazi azaba yabagezeho kuko ngo mu ngengo y'imari y'uyu mwaka itangiye ibigo byarateganyijwe ku rwego rw'akarere bivuze ko igisigaye ari ukugira ngo bishyirwe mu bikorwa nk'uko nawe yabiduhamirije nuko nawe yabwiye ko ufatanye n'akarere turabizeza ko mu gihe cya vuba mu ntangiriro z'uyu mwaka Kalau nak pergi ke Kuala,
cyangwa se mu hagati y'abaturage bafite umuriro kuko twakoze ubuvugizi kandi kuri urwo rw'akarere biraza. Ubundi bikorwa remezo ni ingenzi, ariko iyo abaturage babonye amazi bavuga ko kubura umuriro ibi ngo ni nka kwa kundi ubura umuhinzi utari umworozi. Ibyo bagereranya nk'urugo rwuzuye ruba rugizwe n'umugabo n'umugore byaba byiza n'abana, nabo bavuga ko ibyo bakora byose bafite amazi, bafite umutekano, ngo kubura amashanyarazi ari kimwe cy'ingenzi baba babura. Ku kibazo cy'abaturage bahangayikishijwe n'ibura ry'amashanyarazi ariko ubuyobozi bukabijeje ko bigiye kubaho, aha ni mu isantere ya Gatare mu Maranyundo ya Nyamatana, ari Saratsa na Yurusha Amaboko, BTN TV.